Muri ubu buzima naje gusanga abantu bashakira uburinzi ahantu butari. Uzarindwa n'abasirikare bakomeye bakugambanire, ariko nurindwa n'ukuboko kw'Imana uzaba ufite uburinzi bukomeye, nta kizakunyeganyeza. Njye ndi Monster Mastermind. Kwa upande wako Ku ruhande rwawe nitasimama, niho nzaguma nshikamye, marafiki wanitenge nubwo inshuti zansiga. Kila mahali Buri hantu nzajya nitazungukwa na nzaba nzengurutswe n'imbabazi zawe nyimbo za sifa. n'indirimbo zo kuramya. Nimeona Nabonye yopona abangiritse wamerejeshwa tena, basubizwamo imbaraga nanone, abanyantege nke mpya bahabwa imbaraga bundi bushya kwa pumzi yako takatifu na roho kwa kila zikizwa n'Umwuka Wera ku bwa buri bitangazo wakoze. Niliona sababu za kukuabudu Nabonye impamvu zo kukuramya kwenye kila chozi ulilo ku bwa buri marira wamanaguye. Kuna ishara ya ukuu. Nzaba nzengurutswe n'ubuntu bwawe. Ishi nami Yesu, Uri kumwe nanjye Yesu, nani Yesu, natinya nde Yesu? ari wangu. Murinzi wanjye ukomeye, Ukiishi nami uri kumwe nanjye Yesu, nani natinya nde Yesu? askari wangu. Murinzi wanjye ukomeye cyane, wamisemo ntacyo ugendeyeho, wankunze nkaho ndi Emanuweli. Ni gute ntatekereza ko ndi umunyamugisha kubw'ibyiza byose unsukaho? Wamisemo ntacyo ugendeyeho, wankunze nkaho ndi Emanuweli, umwana wawe. Ni gute ntatekereza ko ndi umunyamugisha n'ibyiza byose unsukaho? Niligonga mlango, Narakomanze ku rugi, ukanifungulia. waramfunguriye. I will glorify, Nzaguhereza ikuzo, lift you high. njye kukuzamura hejuru Nimepata kubw'umudendezo wampaye. umekaa nami katika ndoa. Wabaye nanjye mu mihengeri Kupitia moto tumekuwa no mu muriro twari kumwe. Mioyo yetu ilijaa Imitima yacu yari yuzuye ubwoba, huruma yako imbabazi zawe ikanikomboa. zarantabaye. Upendo wako ni ngao Urukundo rwawe ni ingabo yanjye, yangu. Goliyati ntiyantinyuka. Wako ni fahari yangu. Intsinzi yawe ni ishema ryanjye, Fimbo yako inaniongoza. inkoni yawe yaranyoboye. Ushindi wako ni fahari Intsinzi yawe ni ishema ryanjye, kwa kila adhabu. ku bwa buri bitangazo wakoze. Niliona sababu Nabonye impamvu kuabudu. zo kukuramya Kwenye kila chozi ku bwa buri marira wamanaguye. kuna ishara ya Nzaba nzengurutswe n'ubuntu bwawe, uishi nami. uri kumwe nanjye Yesu, Nimwogope nani? natinye nde Yesu? Askari wa Murinzi wanjye ukomeye, ukiishi nami. uri kumwe nanjye Yesu, Nimwogope nani? natinye nde Yesu? Askari Murinzi wanjye ukomeye cyane, wamisemo ntacyo ugendeyeho, wankunze nkaho ndi Emanuweli. Ni gute ntiyumva nk'umunyamugisha n'ibyiza byose unsukaho? Wamisemo ntacyo ugendeyeho, wankunze nkaho ndi Emanuweli. Ni gute ntiyumva nk'umunyamugisha ku bw'ibyiza byose unsukaho, unsukaho? Niligonga mlango, Narakomanze ku rugi, ukanifungulia. waramfunguriye. I will glorify, Nzaguhereza ikuzo, lift you high. njye kukuzamura hejuru Nimepata kubw'umudendezo wampaye, mucunguzi wanjye, mwami wanjye, fata ikuzo. Njye ndi Monster Mastermind. Occasion of sorrow, Mu byishimo no mu gahinda n'umubabaro, nzahora nkurikiye inzira wampaye gukurikira, no mu bibazo binini cyangwa se bito. Weka imani. Nzashira icyizere cyanjye muri wowe. Through every hole, Mu byishimo n'umubabaro no mu gahinda, walking the steps. nzahora nkurikira inzira yawe wampaye gukurikira. Mu bibazo bito cyangwa binini, Imani yangu yote. nzashira icyizere cyanjye muri wowe. That I have ever seen. Mu byishimo no mu gahinda n'umubabaro, nzakurikira intambwe wampaye gukurikira. Mu bibazo no mu bisubizo, mu byishimo, mu gahinda n'umubabaro, nzakurikira intambwe wampaye gukurikira. Mu bibazo binini cyangwa se bito, nzashira icyizere cyanjye muri wowe. Wampisemo ntacyo ugendeyeho, wankunze nkaho ndi Emanuweli. Ni gute natekereza ko ndi umunyamugisha kubw'ibyiza byose unsukaho? Wampisemo ntacyo ugendeyeho, wankunze nkaho ndi Emanuweli, umwana wawe. Ni gute natekereza ko ndi umunyamugisha kubw'ibyiza byose unsukaho? Ni gute natekereza ko ndi umunyamugisha? Wankunze nkaho ndi Emanuweli. Njye ndi monster. Wankunze nkaho ndi Emanuweli. Ni gute natekereza ko ndi umunyamugisha? Ni byiza byose unsukaho. Niligonga mlango, Narakomanze, ukanifungulia. waramfunguriye. I will glorify you. Nzaguhereza ikuzo, njye kukuzamura hejuru kubw'umudendezo wampaye. Njye ndi monster, mastermind, umutagatifu mu majyaruguru, intare mu gace. Nta bundi burinzi wabona keretse uburinzi bw'Imana, ubw'abantu bwo ntibushobotse.